kanje kuryamira sha Njyewe n'umuhungu aturutse hariya.
azambwira ngo ngo murahuye arambwira ngo arakeneye ngo yarambonye ngo arashaka gukora ku munyo ngo akuneranya na boss urashaka kuneranya na boss akubwira ati umugabo wanjye akaza aratubashe arambwira ngo akaze ngo oyeho ngo nakaze ushoboye ngo mwakurusha akaze mu buriri wewe uturutse hariya mugabo wanjye ndikumubwira ngo nabagiye boss wewe nake nabashije kandi nta n'ikintu cyatumye atestinga Bosi numva umugore wawe aragira ngo agacupa kanje utakangura kandi ngenda gutabaye mu rugo rwawe hano hari hari umuntu na bosi arabizi ko ngiye mfite imbaraga nikora umuzigo wa 500 kiriya kigabo yo ngifata ngenda guhita nyiki nta muntu nani kumwe nawe nta muntu numwe twaje dufitanye ikibazo ahubwo wewe vuga ibyakugenza ngiye byagenzaga narinje kureba bosi ngiye nawe hari ibintu ngiye yari yaranyemere n'umuntu wanjye ubanza wumvishe nawe uri kumwe umva nkubwire sha wewe mama nuza waretse kuntera agahinda gakomeye ngiye ntabwo ese ushaka kugira ngo njyewe nzagute oya nzagusige nzagusigira abana twabyaranye niko shawe mwene kadubi ndakumva rwose mwene kadubi dore so twari inshuti twasangiranye kabisa bose jya umvuganira harya ngo uri umusitari sha ariko abana b'iki gihe mumeze mute sha niko sha ibi nibyo ushaka nirirwa mu kazi amanywa na nijoro sibyo simehwa ushaka amafaranga nkora akazi kose gaciriritse kugira ngo turye tubeho ariko reba ibintu nsanze urimo n'uyu mwene kadubi ariko mwene kadubi nubwo iwanyu dufitanye igihango wese ngewe simubwiye ko nari ndi gutabara hano ngewe simubwiye ibintu bibereye hano basi nyankora iki kugira ngo wizere ibyo nkubwiye aka ni agahindura muransigira ariko mva nkubwira sibyo igihe kizakubwira There is more. Hari byinshi ariko ngiye nashobora. No. But even time we tell you man. Mva sha wemeye ne kadubira. Aka naga. Muri kune. Sibyo. Ngiye kuri rwose bigenze nabikubwiye. Umva ariko reka. No no umugore wawe nkwereke n'ikindi yaratangiye. Yaratangiye kuvuga kuko cyagiye naguherekeje wanyoye agacupa. Ngo ngiye ukoshyara. Ubu si ubwa mbere bino mbibonye. Bambwiye ibintu byinshi bitandukanye amagambo menshi. Sibyo. Bimwe narabyirengagije ibindi nsa nkaho nigira nyiranabindeba ariko reka mubwira kame ka muntu n'umutima we nasiga ikimwirukankaho nasiga ikimwirukankaho ese muga wanjye kugusa njyewe urusanze nangiye no kugenda njyewe rwose reka nigendere so ninywereye agacupa sibyo njyewe reka nigendere reka njye kuryamira sha Ndawishyiramo n'ubundi, sakini zabibyara ikindi shaka.